Sinshaka kubaho muri ubu buzima pe ndabirambiwe. Kwa bebe nta mbaraga nkigira. Njya gujya gucya numva wabina umubiri wanjye wose warekuranye. Ntacyo akamubwiye. Papa bebe. Ntabwo uri kumva umunaniro wanjye ufite ndakubwiye amatako yakutse umugongo warekanye ahantu hose ndumva wagira ngo nakubitaguwe. Papa bebe rero reka nkubwire. Yego. Umve ngo no kujya kwisukira icyayi ngo nyiva naramakabati byananiye. Papa bebe. Mbese nyine ndabangamiwe pe. Se kuri guhuhaho. Nyine wahubwo ndi kubabara amatako yose mbese nyine. Gira no kondaje kwitugura ndangije gufunga fresh. Ko himeze bite ko nduzurangwa umutsinzi. Kongere yawe ya burijuru. Papa bibi ni ku kumana ngeza hano. Iki byuka kongere. Tuka kongere mwijuru buriya. Tuyuka kongere iki? Umbe no kugenda biri kunanira nta nubwo nshobora no kugenda no mukazi. Ko nakwishe. Cyabyihorera. Ni kuri ku muntu agira nyina n'umunezeze. Ako papa bibi wanyishe. Ko nakwishe. Kandi hahandi sindi Sindi kwagiranye kuguru kukundi. Papa bebe ndi kubabara. Seka. Uri umugore wanjye. Kuko nanjye ndi umugabo. Si byose. Wo kuzajya urara. Ndumva wamvunye n'igufwa papa bebe. Aya ntabwo nakuvunye. Nakuvunye se. Wamvunye pe. Papa bebe ndi umubiri wanjye wose ntambara. Ese ubara ntari umugabo nyine? Ndakabye mukuri. Urakabya. Oya. Ntabwo abagore Reka nkubwire nasinzira ryatsi. Gakeka cyuno byo wishima ukarya mu gasinza nyuma. Ubwo umva rya bekamije. Papa bebe ndakubwiza ukuri ko nta bandi bagabo bateye nkawe. Mu buzima nari nabona. Nta n'umugore urananganiriza byibura ngo nambwire ngo umugabo wanjye ameze gutya nkuko wumeze. Papa bebe. Ngaho mbwire. Iyo tubya ubununda aha ngaha. Basi byibura ujye ungirira nimwe. Ariko siko kutabeshye. Mukaye cyangwa ni cya bintu imbaraga byo nyine ugukoresha ubuzungu gaho mbwira none ibaze none no kugera ku kazi ko ndi kumva ntabasha no kugera no kugera ku mwana mfate moto ndumva ntabishoboye utabeshye ntabwo uri bugiye ku kazi ntabwo ushoboye hejuru y'ahantu wandaje papa bebe kubona nduza ari segura mbwira none n'uburyo tugiye kugenda tubikora uburyo tuzatubikora buri munsi kugira ngo wishime nyine papa bebe wowe ikibazo cyawe ufite imyumvire idasanzwe nyine ntabwo ari imyumvire ngongo buriya ngongo pungungo wanyemeze ngo ariko subona niwe koko cyane ako ntananirwa usagaze nikananirwa usumira wanjye urabona hari imbaraga urimo bazi ngutekereza kugira ngo ugabe imbaraga nta mbaraga nshobora kugarura ngo byarangiye se menya ko none se turacyari bato niba ngombwa ndafata icyumba cyanjye rwose umaze kumahamura papa nyine reka ze mubwire umva wihamuka mbese ndabona ubona wihute se wiruka rwose papa bebe aho bigeze ubu ngiye kuzamuhora niruke rwose mve no mu rugo rwawe mbese ko utari kunyumva
cyambere umenye ko tukiri bato n'ese n'utyakabyize papa bebe kuvuga ngo turi bato n'iyo tyakabyize tukiri bato nyine ko turi bato ntabwo bisobanuye yuko eh n'ukuri numva ko manzi kugipanga nkumva radansoka nkiruka yese ntukagira ikibazo ntabwo nkanga nyine kuri ku Imana ubu ndakamenye ko oya reka kugira nabandi bagore babaye hubatse gutyo ntabwo ibyo bintu byazakunda kuko nkunda kuvugana n'abagore benshi ahubwo papa bebe narinzi ko arukunguka abagore babaye ariko naje gusanga atari ko babaye kandi cyane ko nawe byumvikana na mugore wabishobora sinshaka kubaho muri ubu buzima pe ndabirambiwe papa bebe ntambaraga kigira njya kujya gucya numva wabina umubiri wanjye wose warekuranye ntacyo reka mubwire kandi papa bebe ubutekereza ko ndi umuntu Est-ce que vous avez une moralité? Je ne sais pas si vous avez une vitamine. Est-ce que vous avez une vitamine? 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 Vous avez ntabwo uri kumva umunaniro wanjye ufite ndakubwi amatako yakutse umugongo warikanye ahantu hose ndumva wajya ngo nakubitaguwe papa bebe rero reka nkubwire uwo mugabo wanjye ndagukunda twashakanye dukundanye papa bebe niba wumva utakwiye kwisubiraho singiye kuzarwara umutima ngo mpahamuke uraza nta yindi suhuzanye papa bebe reka nkubwire hari ibintu abantu bishyiramo kandi bikaba ari bikasa nkaho byabaye indwara umve ngo no kujya kwisukira icyayi ngo nyiva naramakwati byananiye papa bebe mbese nyine ndabangamiwe pe se kuri guhuha nyine ndi kubabara amatako yose mbese nyine bimbwire papa bebe rero reka twumvikane nkurikize icyifuzo cyawe papa bebe niba uzi ko hari ikintu nibuze kunsaba nimugoroba umbwire ntunsange hano uve ku kazi nagiye kandi ndabyubahiriza reka nkubwire rero nanjye kubahiriza icyifuzo cyawe nyaboneka umugore mwiza nkunda mama bebe wanjye shere mugiye kukumvira ni ukuri nkubaza ihangane reka njye kugushakira nimva mu kazi amazi ashyushye mukandire nkomore ndakomora shere nahita mpfa n'ukuri oya genda ukwezi kose nahita mpfa shere genda ariko ngiye kubahiriza ndi buke ngiye kubahiriza icyifuzo cyawe nyako ko munago rwongera rero reka njye mu kazi si ibintu bari icyo zarufite no kwihangana rwose bijye gukemuka ubona kuri gusinzira akavuga nti shongera ibyo ngize icyo kibazo ngaho genda ariko mbe ndyame ho gake hano ndabeshyeshe wanjye nsaba nyine ni ukunyica rero kuri aho ni ukunyica oya ntabwo ari ukwica humura ni ukuguha mutamiye shashe reka nkubwire abantu dawe abagore bose baramutse bafite abagabo nkawe sinzi rero